Good evening, beautiful people. This is Blaze, Jacobin, and the DJ Colombe. Ni the play team. Ahanga tuwatuje kuwa gatanu. Na kugye ngo kuwa gatanu. Nutubonuje uita umvibjishi mwenye combination. Omezute, bro. Kumogoro ambaye t-shirt. No, no. Raza no kumgira umvibjishi chane. Ni freshes. Na wanama hii funzi. Kuli beats by Dre. Fuck. Tumezenezi. Ni fresh. Aha, Jacobine, go meze bite. Ameze neza, nanya meze neza. Ndabona na ukuntu wifunze ni usirikare urumva. That's Friday. Umuntu akikubona arukunono wanahininye na hano niki, umuntu agetabona kibyishimo bya gusaza. Ku wa gatanu dufite iki no munsi. Ku wa gatanu rero bari kubibona tuje ari ya equipe nyine iza ibaza ibintu bitari byoroshye cyangwa se ibintu bitoroheje. Ubona uyu mwana hano ubushize twagiye atacuranze neza. Hazagufasha uburiteguye ifaranga rya Jimmy Mulisa yego reka banze umutura karirimbo hitugacuranga none abanyarwanda bamenye ko ari wowe ari Jimmy Mulisa muhanzi wahageze agatuye nyina bakunzi be muri rusange yego tugiye gucanga indirimbo yitwa bavuga ariko abenze Dukomera amashyi kandi tuhibere hano. Hari giye bikurengereka. Aka karimbo ni naka kwigishije se. Ni papa wakangije. Ni papa wawe. Papa wakwiyinga numara kubona amafaranga. Umuntu wa mbere uzayitukiza ni papa. Manager uzaba umuretse azaba yarayabonye. Eh? Manager uzaba umuretse azaba yarayabonye hagije. Uzaba nzuwe papa. Umuntu mutasabana amafaranga. Eh? Yego. Nabizi.
Jimmy, abantu bahoze batubaza kuki Jimmy muri se yabacitse gutyo atabakoreye igitaramo kuri uno munsi kwa Kongo ujukora ibitaramo abantu bakabikunda cyane za ndirimbo nyine za karahanyuze za kera akandi karirimbo mu ndirimbo papa yakwigishije kamwe wemera ko kabisa kajya kanakuzamo yufashe gitari bavuga ati ndirimbo cya mbere ndi umubaze iyi ndirimbo zinyirayo yitwa de niyo sofumu ikubera icyo ariyo ndirimbo ukunda uyikundira iki niwayiririmba Ndatungwe nari ko ngiye kuri iyi ndirimbo nyine zimwe muzo papa yamwigishije generation nshyashya urumva yumva ya miziki mishyashya cyane ko papa we iyo yamwigishaga ni miziki n'ubundi yakera ubundi ari muri new school ameze neza cyane ibibazo byinshi twabikubajije ubushize wenda turareba kuri social media gatoya turebe ibintu abakunzi bawe bari kukubaza hari ndirimbo mufite muri studio muri gukora muri no minsi cyangwa ntago zari zaza turi kuyikora muri iyi minsi turabaza managers cyangwa tukubaza mubaza tuze kumubaza mwatangiye kwikora nka ryari hashize iminsi avuga yuko tugiye turushaho kuzayijyana muri studio ni wowe wayanditse yewe ndandika hanyuma papa akankosora nawe agashyira hake hanyuma se ibitekerezo bize gute iyo uri kwandika indirimbo wicaye ni igiki uheraho wandika indirimbo ndatangira nkandika hanyuma nyumukaza uhita ucuranga wumva yuko bijyamo nk'uko wicaye ugahita wandika si ibyo wanye byose uhera ku cyo uvuga ngo ngewe nda nabonye inkuru hariya nshaka kuyishyiramo mu ndirimbo uhera ku cyo wandika indirimbo utangira nyine wandika icyo ushaka kuvugaho ama warangiza kwandika wayirangiza ukagenda nyuma uyihigira amagambo injyana byose wow babyaye kabisa none se reka nkubaze akabazo kamwe ni ryari waririmbye mu gitaramo wari waririmba n'ahantu na hamwe kuva papa yakwigisha hashize igihe kinini wenda unacuranga kuko mu myaka yawe cumi n'umwe ufite ushobora kuba waramenye gitari wenda ufite nk'imyaka reka tubare icyenda hari igitaramo na kimwe wigeze uririmbamo nibura cyangwa se hahandi hahuriye abantu ngo baririmbire nagiye ahantu hamwe gusa mu bukwe warabaririmbye yego abantu wabonye bameze gute barabikunze byari sawa reka ugende gatatu kuri social media z'abantu barahamagara ari benshi ariko Jimmy Mulisa ntabwo ari wacike turaza kubabwira uburyo mwamubonaho tugomba kubabwira YouTube channel ye ndetse na ubushize hari na message nabonye hari umuntu ndakwandikira hari umuntu wanditse ngo ashaka nimero ya mobile money yiwe yohereza amafaranga wa muntu we niwisubire turayikoherereza ubundi uyoherezeho mesaje narayibonye ntiwisubire niba uri kure niba ari kureba sho naramuke yisubiye wabona ari nka Jeff niwe ushobora kukwemera ikintu ejo akihindura kabisa kabiri bibe nka senkange alright ni The Play kuri BTN TV ni Blaise Jacobin DJ Colombe ahangaha turi kumwe n'umustar muri babahanzi bazamuka yitwa Jimmy Mulisa
ntabwo ari Jimmy Mulisa wakinnye football ahubwo ni umwana ufite inspiration zo kuzaba umustar mu minsi iri imbere ibindi ntabwo bizatinda dore ko ameze nka zawe yigendera mu muhanda ubundi ni impano y'impano iki ukiyibona ntabwo uyireka ngo ipfukirane ahubwo iyo ukomeje uyikoresha cyangwa se uyexploiter niko nabyo bivuga ababibonye mbere bakubonyemo impano iyo bayikoresheje ibyari kindi kintu ari naho ngiye kuvuga mbaza Jimmy Mulisa wifuza kugera ku ruhe rwego mu myaka yawe iri imbere wumvuza abo muhanzi umeze ute umva nzaba umuhanzi ukomeye nkabyo mvure cyangwa nkuru nziza wow cyumvure uzendirimo byo mvure hari ni muzika yego wow nagakubiteho indirimbo imwe abantu bose babisabye indirimbo banyurwe hari abantu bose mu magroupe banyandikira ngo uramu petite kajya docurance ngo urumva bizagira ah no petite gitari yamufanya mu kiganire byo byabazungu nta ugina nabyo ngaho twigendera nakarimbo kabyo mvure Ngorure maya
nubwo numuhanga numuhanga kabisa ewana courage mu bintu bya uri gukora nubwo indirimbo ibabaje ariko ntakundi nyine byagiye mu indirimbo reka twihute cyane hari abantu bari kubaza ngo hari utuntu twudukoryo mu gukora ngo ariko nushobora gucuranga gitari wende ukoresheje nk'iryinyo cyangwa ikindi kintu ufite udukoryo se ugukora kuri gitari se yego kebara akunzi bawe se urabona bizagenda bite kukuhagarara nta kibazo uhagara mikoro ntabwo igwa mikoro rwose nayo igufasha ahagarara rwose amugabo we nta kibazo unyemeze ebana nanjye ndi tayari nanjye kabisa nshaka kukureba ucuranga atarebaho reka turebe curanga kabisa nta kibazo bikore neza turebe uyu mwana agomba kwigurira imitima y'abanyarwanda korombora bintu byo kudica ako korombe nawe iyo barabizi numvaga ari kumufasha kuririmba nawe ushobora no kukubita nk'amenyo ibintu twagiye babwire abakunzi ba Jimmy Mulisa kuri no show social media zawe ufite imbuga nkoranyambaga ukoresha hari yaba za YouTube niho haba indirimbo zawe ushize ari yabivuze ariko nabisubiremo n'abatari babyumvise kuri channel channel yawe amazina channel ni ukwandika nzaba umugabo Jimmy Mulisa kandi bagakora subscribe na share na likes na comment bakandika ibyo bafata umuziki wawe yego kabisa none se nta bintu gira bindi bijyanye nka za Instagram, Facebook ibintu bijyo manager ari gukora ho manager ni ubizi sinzi nimba bifite tanga nimero none nimero y'isi ya manager oya nimero batabakwereza ibiceri dore abantu bari kuvuga ngo bashika kuguha ibiceri nziya papa nziya papa uziya papa yego reka mbaze ndebe neza hari nimero kare bari bamahe reka nyibabwire ndayifite yego ni 0785 2 1 gatandatu rimwe karindwi gatatu
iyi nimero nukuiha vivi cheri Jimmy Mulisa ushiji chumuzi chumu yungana nukumuteza imbere nukuzamuri mano nyarwanda dufite abanzi benshi batazi gitari batabasha kwicurangira kuri inshuro dufite umuntu ushobora kubikora byose batozi n'indirimbo za kera yes. Ngwabe yakumva indirimbo za kera harimo ibintu bitandukanye harimo impano zitandukanye reka tugushimire Jimmy Mulisa eh hari umuntu wanditse ubutumwa tutabura n'ubundi kumusigira umuntu witwa Rodrigue yakuze ati arifuza ko uwo mwana yakomeza aho kuko ibyiza biri imbere nsuje na Rodrigue utanze igitekerezo ariko dukurikira ukomereza aho ibyo uri gukora nyine abantu bari kubyishimira cyane ko ari imbi indirimbo uburyo umuntu ibihangano ntabwo bijya bipfa niyo umuntu yaba atakiriho ariko ibihangano biba byiza Jimmy mu gihe cy'amasegonda 30 indirimbo ku ndirimbo yawe imwe yatarimye akubona abakunzi babo uyu munsi byari gitaramo kugira ngo abantu babone ko Jimmy Mulisa ari hano ngaho dukorere ako kantu gatoya cyane atari ya corona indirimbo yawe itari indirimbo yawe yindi Ninde ukakwandikiye ni wowe yandikiye Nanditse papa ngusura kwihandirimbo ngo twakora iki kugira ngo isi yacu ibenzi imaze imyaka 11 nange maze 40 ni wowe wiyandikiye igitekerezo ni wowe ukisabiye ni wowe Jimmy reka ngushimire buriya indirimbo nshyashya igisohoka video manager buriya azatubwira manager ahita kugarura kwakira abanyarwanda bamenye ibikorwa byawe sibyo wakoze kuza imana iguhe umugisha igukuze neza uzige ndetse uwo mustar ariko ukunda impano yawe yaguke sibyo ibihe byiza reka anwibutse kari kuri BTN TV kiganiro ni The Play nari kumwe na Jimmy Mulisa ni umusore cyangwa se umwana ufite imyaka 11 urukuzamuka neza ni impano kabisa naweze mvuga kariza habigenda mu muhanda cyangwa diyama dore ko abantu benshi nago baba babyemera ariko kuri inshuro tugomba kubyemera kuko nubundi usanga bizageraho twabyemera utabyemera niko bimeze niko kabisa reka 13h la doka ririmbo gatoya duhite twihuta cyane kugira twakire undi mutumirwa wa kabiri ni Blaise na Jacobine ndetse na DJ Colombe